Urakoze cyane kuri iyo video. Kanda hano kugira ngo ukomeze kuryoherwa n'indirimbo za Sender's God. Ndetse na hano kugira ngo subscribing. Ndagukangurira kandi kuza kujya muri description y'ino video aho uri busanga uko wabona zino ndirimbo mu buryo bwa audio. Ndetse urahasanga n'uburyo wakomeza gutera inkunga uyu murimo. Murakoze cyane.